Umugabo igihe kagendeye kuva mu gitondo kaba kaje kameze nk'agasazi. Mpereza urufunguzo wakagegera. Mada, ndunduke. Mpereza urufunguzo. Ndunduke, ndi mu rwanjye, ndunduke. Ariko ubona agapapa atarenze. Arenze ko isura ifite ngo utwo ng'ikiraco bakandagiye. Wese uko rutatu buriya umeze nk'amakara go bari gushyira mu mufuka. Wapisha njyewe papa ndameze ngasi kubitaga ngo ni imbwa. Yugi na papa wawe. Ni papa wanjye. Ariko bana ufite siko w'inuzi. Winuza wibiki? Wimbwa ukikisigara iki n'iki kinari ngiye kuvuga. Uretse ko ari kariya kagore k'ishano wari wumva hari undi muntu wabimeze. Ngiye murebye mbonaga ameze nk'ariyo. Imikino zovamo amarira tukagwana. Witonde kwita papa ngo ni imbwa. Papisha ntiwirebe kuri munini njyewe ntabwo uri nayina. Ngo ashandaguza abana nakubise. Ewe wowe natwo ndabazi muri yaraga. Ese uwirindi yarashatse kuzana akavuyo muno. Nanjye nabibonye. Buriya twari kumukubita zigapfuza. Yuko abayobozi bahise bagira abana. Ariko nawe uriya mudugudu wacu nimbwa. Nawe gitifu se yiva undi bitamureba. Umva ibintu byose bitamureba arazaga iki n'iki. Abashaka nibyara umwana azayobora, nanjye ubwo nzaba nyoboye. Oya, gitifu aba yishakira ruswa. Seriveri, zana izindi nzoga. Niko nyiri iyi kabari ninde aha ngaha? Ngewe. Umusore urabona iyi kabari yujuje ibyangombwa ho? Gusa icyo washatse urakiburara. Akanyariro kari he? Shaka akanyariro. Gusa nakukumbona. Nyine ndakubaza, akanyariro kari he? Mbega niba ushaka guhora kwereke. Aho kanyereka. Ndatuga hariya wihereye hariya. Oya. Nge ngo ndunge he? Hariya oya. Ushaka akanyariro. Kingabura. Ushaka akanyariro ushaka. Bakanagufunga. Ushaka akanyariro ushaka ugutunga hariya. Nge urabona na Ungira utera. Ariko se muri butike Wowe wasize Ikibazo kari ukujya ruswa igihe ni ikindi. yakubwiye ngo yitunge hariya uri kuyimutunga ubwo koko. Ariko ngawe. Rwanda muratinyuka. Wabona ugarangara ugafata umugabo wanjye ukamutungira. Nawe urambwiye ngo nyitunge. Yitunge Aha, mu hariya. muhanda. Yitunge hariya. Mu muhanda. Eh, Ariko ubundi uri kuvuga ngo nyitunge iyo ni iki? Iyo ngoni. Mbese ubundi isheri kaje kari kumbwira ugashaka mu bwiherero wowe itunga hariya. Kino gisaza kijaja kirajya kidakora. Aka kanya uradebamye. Njyewe ndi twokumvikana niba udashaka gukora uje uje urareka no kurya. Ariko iri sishaka noneho aka kanya ngo uzanye ugiye kunyiganzura. Uwashatse yoshatse umusore. Ubwo uradebamye. Ngo wavuga kujya wicaye. Nicaye se ugiye gukora mwaswo? Ugiye gukora mwaswo? Uwashatse yoshatse umusore ntiyoshatse Umusore abasaza se nk'abo. kutamusanze se ntabwo wari uri kubareba abahari karimo no mw'iki gihe. Nakuzanye Njyewe uretse reka njye mu utaragumye kazi washaka. turabonana, njye mu kazi turabonana. Ntabwo igenda ariko ubwo wigize isake mbese wigize isatura. Kandi aka kagabo uko kagiye bakumana ibi n'ibi asigaye aragenda agatwara n'urufunguzo cyabikoze turakorana uyu munsi. Ewe, kanicare ntegereze igihe arazi. Niko. Noneho ubwo inyuma y'urugi byagenze. Ave wimbwira uyu mugabo nasanze niba ari ikimana njye byaranyobeye gasigaye karagenda kagatwara n'urufunguzo kakanyereza inyuma y'urugi nanjye nzakora iki koko? Si wowe uriya umugabo wari usanze? Ahubwo Nanjye amwicisha ndi ngo ubusa. kwicuza, ndi kwicuza. Kahirwa. Ubwo nabuze icyo nakora Si ubundi kagiye kari kugasara karaza kagusimbi. Kuva mu gitondo n'inzara yose ubwo njye nzi ngo nagira icyo mfata mu nzu none ndebere kuva mu Wenda nabyo yabiriye. Ntabwo uzi abagabo b'iki gihe ukuntu basigaye ari nta intuzi. n'uwamenya. Ntabwo nakwirirwa nagusaba agatebe nanjye kubona uri inyuma ahubwo kambe nicariye hano. Wicaye ndakunda none se amakuru? Shari meza nabyo uri kubona. Mu rugo si bari aho? Bari aho barakomeye. Wa mwana si yarakize? Narakize ko ndi kubona wowe warumye se uwo mugabo ntabwo ajya guhahira. Niba ari ndi mubumiwe ndimujye muragira ngo narashaje. Ubwo nkaho wari ugiye. Nanjye ubu ndi kwicuza. Uwansubiza mu bwoko sinazongera gutekereza umugabo n'ubusa. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Kino gisaza ye kwicara kujya kuryama. Ego senda. What? Ni ikimenya ngore we. Uretse nanjye nugira icyo umbwira. Cyakora ndumvugisha nanjye umunsi ndaguhima. Uretse urabibona. Jesus is Lord. Abagore bari abakera. Si umugore nashatse. Cyo kuguhimisha kirahari. Ubundi ukimitsinda boraga ishinamye hamwe ng'urukeri. Nanjye uyu munsi ndaguma buretse. Ese wowe kuri hano ni ibiki? Uko si wowe utaye uturutse? Ese wageze hano ryari? Kari iwanje. Ongera uvuge. Aha ni iwawe? Wose uruwa. Kuko wowe uruwa hano ni iwanje. Ni iwanje. Nta nubwo nanguze ubwo mbwira iyo uri guturuka. Ahubwo si niba nawe uri umushitsi papa ariyo? Ni iwanjye n'umugabo wanjye. Ko nzi ko ari umusore, ko nzi ko nta mugore afite. Ariko ndababwira ko data yaba yarakuzanye. Ni njyewe, urugo ni urwanjye. Uri umugore wa papa? Ariko yemwe. Arega hano niho habaye iteraniro ry'imburamukoro. What? Ahubwo ni njye ubaye imburamukoro iwacu. Higamira ahubwo nirebere ko. Ebye genda nzi ko umugabo wanjye nta mwana afite. Ndebera ko tugaba igihe kagendeye kuva mu gitondo kaba kaje kameze nk'agasazi. Mbereza urufunguzo wakagegera. Madam ndunduke. Mbereza urufunguzo ndunduke ndi mu rwanje ndunduke. Unda akagabo gizinga ni kigo ndikubona karesha ni urufunguzo cyangwa njye ngwemeze wakagegera. Ndebera ukuntu kabaye nk'agasazi. Nona kwijyamira na. Nagukubita madam nagukubita. Madam nagukubita nagukubita. Madam nagukubita. Tukemeze. Madamu wanje yari ari umugore mwiza. Aka kandi usinzi kwacuru. Nagukubita. Ni wowe wagashano wowe. Ngira mu rugo. Nabakubita. Ureke mwica nge namwica. Ngo mwana we. Kari agacupa nubwo kanyweye. Ngeze mu rugo uriya ni umukozi wazanye nangwa. Ninde wakubwiye ngo uze mu rugo utambajije mwana we? None si no kuza none niba iyo nabaga byananiye ngaza mu rugo nari gutaka kukubaza nana telefone. Mwana we urabanza ubaze. Ntabwo uzi ko nasoje mu minsi yasize. Uriya ni umugore wawe? Umugore wanje. Ni umugore wanje mwana we. Umugore wambwiye ko ndi kuza iwacu akaba aje nguye mu mutima. Ariko uranzenyeye mwana we. Ninde wakubwiye ngo uze mwarura rugo utambajije? Nose ubwo hari weho urakomaga mbe papa kurusha ukiri mutoya. Uranzenyeye ubusinzi yo ndarara mwana we. Nose ubundi uko twabanaga twongeye tukabana ko ariko ora nose kazanyishe azanyishe nabwiye ati papa ari he? Ngisiko bambe waramubwiye ngo uri umusore. Umva re mwana wanje kibirimo. Shaka iyuja nonotana nawe mwayiriya nzu. Ndonjaka ko badutwikira hamwe ariya habambye ngwe. Kuriki papa. Wanzenyeye. Nero ngo shaka wangondeshereza. None naza he? Turabyiga ariko ndidutane nawe shaka aho ubugiye. Shaka wangondeshereza kumba ndusha mutoya. Turabyigaho. Naruha no kuja iwacu. Ubwo mbese pa unziza? Turabyigaho mwana we. Unziza? Turabyigaho. Wiriwe mbe mugore mwiza. Mugore mwiza ibikisi. Tuza ariko mugore mwiza. Uyu munsi ndaba umugore mubi. Uyu munsi ndaba umugore mubi. Abagore nabo mwabyaranye. Umugore niwo mwabyaranye. Yewe. Umugore niwo mwabyaranye. Reka tubyigeho. Tubyige iki uriya mwana wakurinda aza kugubitara ngo umuryango iwacu. Ijoro si kandi manza ndaragira amahoro. Uyu munsi munsi ndabona umugore, uyu munsi nahindutse. Yemwe. Nahindutse. Nta mwana yanzenye, nabivuze, nanabivuze. Aragusengera ngo ije kugusanga uri kuvuga ngo uri umusore, sina wambwira ko ufite abana. Tuza ariko, tuza. Umva, nahindutse hano none wa Turabyigaho. wundi. Turabyigaho, tuza mugore we. Wa wundi none wa wundi. Turabyigaho.